Wa munsi urasohoye. Tubifurije urugo ruhire. Wa munsi urasohoye. Imana izabane namwe. Wa munsi urasohoye. Wa munsi urasohoye. Wa munsi urasohoye. Wa munsi urasohoye. Koko urasohoye, wa munsi mwategereje. Imana ibasohoreje rya jambo ngo si byiza. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ni koko urasohoye, wa munsi mwategereje. Imana ibasohoreje rya jambo ngo si byiza. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Nzamuremera umufasha umukwiriye, bombi bazaba umubiri umwe, bazabane akaramata. Nzamuremera umufasha umukwiriye, bombi bazaba umubiri umwe, bazabane akaramata. Nzamuremera umufasha umukwiriye, bombi bazaba umubiri umwe, bazabane akaramata, akaramata ye. Umugabo ukunda umufasha wowe. Nawe mugore uhore umukandukira. Oh, umugabo ukunda umufasha wowe. Nawe mugore uhore umukandukira. Hehe, umugabo ukunda umufasha wowe. Nawe mugore uhore umukandukira. Umugabo ukunda umufasha wowe. Nawe mugore uhore umukandukira. Mana yacu, Mana dukorera, dusabiye uru rugo imigisha y'uburyo bwose. Mana yacu. Mana yacu, Mana dukorera, dusabiye uru rugo imigisha y'uburyo bwose. Imigisha, imigisha y'uburyo bwose. Imigisha y'uburyo bwose. Imigisha, imigisha. Imigisha y'uburyo bwose. Mana bazabyara, Imana buruke. Kuva mwabaho, imyaka yose mumaze kuri iyi si, nibwo bwa mbere mufashe icyemezo cyiza. Ibindi bari mu amashyi, kuko gufata icyemezo cyo guhitamo kuba umugabo ni icyemezo nyine gifatwa n'umugabo. Ni icyemezo nyine gifatwa n'umuntu ushaka kuba umugabo. Rero niba bambera amashyi babaye n'impundu, tubashimire cyane. Ngiye gusaba abahungu bafotora, ngiye kuba Wumva agiye kuzana umugore wo kurangiza umuhango, utazi n'ibyo ari byo, bitaramufasheho, uhita ubivamo wigendera ye wa mugani wayo. Niba waje gutwika, bivemo, kuko ntawe ukina azana umugore. Mu yandi magambo, ntawe ukina ashinga umuryango, sibyo? Nizere ko ari ikintu mwatekerejeho, mukarambagiza aba bakobwa, mukabyemeranywaho, ukavuga uyu muntu tugiye kubana dushinga umuryango. Wumva atari uko byagenze, ari ibintu arimo atwika, nimugoroba bikarangira akisubira kwa nyina, rwose avemo hano babyaziraza, sibyo? Ngo ntawe usubiye, nuko mwese ntawaje gukina, niba bambera amashyi Bavuga ngo urashonje, uyu munsi ntawe uzongera kubwira ngo urashonje. Ntawe uzongera kubwira ngo urashonje, oya. Ahubwo ufite inshingano noneho yo guhaha. Ubwo uvuga ngo urashonje, ntiwahashye. Icyo rero ni uguhindura imitekerereze yanyu. Icya kabiri ni uguhindura imikorere yanyu. Ko mwakoraga nk'abana b'abahungu bari aho, uyu munsi mugiye gukora nk'umugabo ukorera urugo rwe, umugabo ukorera urugo rwe, ushaka iterambere ry'urugo. Musubire kwicara iruhande rw'abakobwa. Ibyo bintu bibiri byahindutse, uburyo batekerezaga n'uburyo bakoraga. Ni ububwa bw'abasigateri mwagiraga ubwo mubusigaho, kuko abasiribateri bagira ububwa bwinshi cyane, n'ikimenyimenyi aho bwije bageze bagira bati. Ariko uyu munsi nta kongera kurara aho ugeze, sibyo? Nta kongera kurara aho ugeze, nta kongera, reka reka. Yewe, no kwa so ntiwemerewe kurarayo, nta mpatswe aho ugeze, nta. Ariko hari ibintu bibiri bikwemerera kutarara iwawe. Cyakora cyo hari impamvu ebyiri zikwemerera kuba warara aho, kuba utarara iwawe. Impamvu ya mbere ni uko wagiye guhahira urugo rwawe. Igihe ugiye guhahira urugo rwawe, wagiye guhahira kure y'iwawe, icyakujyanye utarakibona rwose, warara nta kibazo, nta kosa ufite. Impamvu ya kabiri yakwemerera gutuma utarara iwawe ni ukuba wagiye kwifatanya n'inshuti zawe, ababyeyi, abavandimwe batuye kure y'iwawe, bagize ibyago cyangwa bagize ibyiza, aho naho warara. Ariko nta yindi mpamvu n'imwe yatuma utarara iwawe, sibyo? Ushobora no kurara ugenda bugacya uhageze, ntibwacya kuhagera mu rukerera ukavuga uti: "Ibyo byose bwakeye ndi iwanjye, ab'iwanjye baramutse amahoro", sibyo? Ibyo byose ndiho mbabwira, ibyo mujya kubona, ukabona umuntu yari afite imisatsi myiza nk'iyo mufite, ukabona sho kera yagiye, abaswa bakavuga ngo umuntu arashaje. None se hari umukecuru waraba mwamwe ubonana uruhara? Hari mwamwe ubonana uruhara? Ntibasaza. Wanamubuza akarira ko umubujije kwigira kureba amarebe. Noneho tekereza mu rugo mushinze, ariko murabizi ko abagore bajya bashukana. Mwarabyumvise? Mwarabyumvise? Abagore bajya bashukana rimwe na rimwe, ashaka gushuka akakuvunira umuheto bitihagazeho. Dore abana bo kwa kanaka, yewe nubonye inka ku gasozi ati: "Ziriya nka nizo kwa kanaka", ujye wumva izina ryawe riragaruka kenshi. Urasabwa gukora ibishoboka byose izina ryawe ntirizagaruke mu mafuti, sibyo basore? Ntihazagire uvuga ngo: "Ariko ngo ruriya rwana rw'ururumbo n'urwo kwana", wumve bavuze izina ryawe, kuko no kujya akazi gahera. Ni ukuvuga ngo rya zina ryawe rigomba kujya rigaruka mu buryo bwiyubashye, mu buryo bufite ishema, mu buryo bumeze neza. Ibyo byose nibo mbabwira rero, mwa bahungu. Mu rugo umugabo afite inshingano n'umugore aba afite inshingano, ariko hari n'inshingano muba musangiye. Ni uko umuryango uteye: hari inshingano z'umugabo mu rugo, hari inshingano z'umugore mu rugo, hari n'inshingano zanyu mwembi musangiye, buri wese agomba gushyiraho uruhare rwe kugira ngo za nshingano zirangire. Y'umugabo isengera ubukene bw'urugo rwacu. Nupfuka mugasengera ubukene, uzamenye ko ugiye muri wa papa wacu kabisa. Ntabwo muri buyicareho ngo dusobanure. Si ukuvuga ngo bamuteje akajagari muri we nimba umwe, sibyo basore? Rero kurera abana biteganywa n'itegeko rigenga umuryango. Musabira abantu bari hanze baceceke cyangwa batahe hariya munsi ya ruriya mukindo. Kugira ngo rero umusore n'umukobwa bashakane, itegeko rigenga umuryango w'abantu n'ibintu riteganya ko bagomba kuba bujuje ibintu bine, ibyo ngiye kubabwira. Impande dusanga byuzuye dukomeze, dusanga bituzuye, abo dusanga bituzuye duhagarikira. Iby'umuco uteganya ntabwo ndi bubijyemo, nabe tubiharira ababyeyi. Kandi kuba ababyeyi bangana gutya bakuze bafata icyemezo cyo kubaherekeza, ni uko baba bazi ko abo baherekeje batagiye gukora amakosa. Itegeko rero rigenga umuryango w'abantu n'ibintu risaba ko umugabo w'Umunyarwanda agira umugore umwe, n'umugore w'Umunyarwandakazi akagira umugabo umwe. Ukaba wakwemererwa gushaka uwa kabiri ari uko uwo wari warashatse mbere wagize ibyago agapfa. Iyo uwo wari warashatse mbere wagize ibyago agapfa, ukabona ari ngombwa ko washaka undi, icyo gihe urashaka nta kibazo. Icya kabiri cyatuma ushaka undi ni uko uwo wari warashatse mbere mwananirwa kumvikana, mukananirwa kubana, mukagana urukiko rukabatandukanya. Icyo gihe nabwo washaka undi, iyo urukiko rwamaze gushesha amasezerano wagiranye n'uwa mbere, mukabihorera, ni uburenganzira bwanyu, n'umutungo ni uwanyu. Abumva bari bubabwire mubabwire, abumva mutari bubabwire mubihorere, kuko umutungo ni uwanyu. Twebwe mwabitubwiye, twanabyanditse, nta n'icyo bakongeraho n'ubundi. Ariko mubibabwiye bagataha bazinga abana bacu ibyabo barabisangiye cyangwa ntibabisangiye, nabyo ntacyo biba bitwaye. Rero itegeko rigenga umuryango w'abantu n'ibintu riteganya ko umugabo n'umugore bubatse urugo, bafite umuryango, ni ivangamutungo rusange. Ubwo ni ukuvuga iki? Ni uko ibyo wari ufite nk'umusore, ku byo wabonye kuva uri umwana, n'umukobwa ibyo yabonye kuva ari umwana, mubizana mukabishyira hamwe, mukaba mubisangiye hamwe n'ibindi byose muzabona mu buzima mutangiye, ko byose muzaba mubisangiye, yewe mukaba mubisangiye kugera n'aho musangira n'ideni waba warata utarabana na mugenzi wawe. Umukobwa yagera mu rugo avuga ati: "Rero umugabo wanjye, nubwo tubana ariko ufite ahantu natse ideni," ukamufasha kuryishyura, nta kibazo. Cyangwa nawe yaza agasanga ufite irindi, nawe akagufasha kuryishyura. Bivuga ngo muba musangiye buri kintu cyose. Ubwo ni uburyo bwa mbere bw'ivangamutungo w'umuhaha, ivangamutungo rusange. Uburyo bwa kabiri ni ivangamutungo w'umuhahano. Noneho nuko mwemera ngo kubana, ariko mugasangira ibyo mwafatanije guhaha, umwe ari umugabo undi ari umugore. Ibyo wabonye ukiri wenyine bikaguma ari ibyawe ku giti cyawe. Ivanguramutungo yewe na seso, kubana kandi mukabana neza, ariko umugabo afite ibye, umugore afite ibye. Mukorana amasezerano. Iyo mwahise mu ivanguramutungo, mukorana amasezerano, icyo buri wese azajya atanga kugira ngo urugo rubeho, n'icyo buri wese azajya akora kugira ngo urugo rubeho. Muri ubwo buryo butatu rero, Joel, wowe na Esther muratubwira cyangwa murabibona naho? Nimutubwire icyo mwahisemo, muhaguruke, muhagarare aho muri, muhindukire muri ababyeyi, mutubwire icyo mwahisemo. Wowe n'umugore wawe mwahisemo mu buhe buryo? Twebwe twahisemo ivangamutungo rusange. Ivangamutungo rusange. Esther, nibyo avuze? Ubaha amashyi y'inkomo. Rukundo, wenda Delphine, mwahise, ntabwo nzi ikintu bakenyeje icyo ari cyo kiva, icyo ni kimwe. Icya kabiri, aba bagabo mugiye gushakana nabo, utibeshya ko ari marayika ugiye gusa usanze, utaza kwibeshya ngo abone yaba mukagisha inama, mukajya inama mubabaye, mukajya inama mwishimye, mukajya inama mushonje, buri kintu cyose mukajya inama. Mwa bagabo mwe rero bashyashya, abagabo b'indwara banga ngo iyo bagiye gufata icyemezo gikomeye ntibagisha inama abagore. Senari zakina ryari? Ngo ariko iyo bagiye kuri affaires z'ibitunga urugo, ngo ntabwo babaza abagore. Ibyemezo ufata utamubajije bigira ingaruka nziza ni izawe nawe, bigira ingaruka mbi ni izawe nawe. Hindure kampani. Nivuga kampani mwumva icyo mvuga. Urugo rw'umugabo wawe rugira kampani, ni wowe manager wayo. Kandi kugira ngo rero ibindi byose nushaka uzabyihorere, ariko uzabe mama w'abana muzima. Umuntu wa mbere ufite intimba idashobora gukira, abaganga batavura ngo ikunde, ni umuntu wabuze nyina akiri mutoya. Uwo muntu ntacyo wamukorera. Aba bagabo bari aha, yagufasha ni byiza cyane, natanagufasha uzamwihorere wirerere abana. Nta mpamvu n'imwe ibaho yatuma umubyeyi w'umugore atarera abo yabyaye, nta n'imwe ibaho, cyane cyane ko abazimu babo ba nyina bazabatera umunsi umwe. Abazimu babo ba nyina bazamwataka, umuhamagara kwihorera, uteke yo kurya byose ubone byarahagaze, amazi n'umuriro byarakubise. Iyo si impamvu yo kutarera abana bawe, sibyo? Yaguhinduka nk'igicu si impamvu yo kutarera umwana wawe. Uzamwihorere wirerera abana. Aka nta kindi kimufasha, asabwa inzaratsi. Uko abagabo mubona bagenda, hari abagore baba umwana mwiza, uwo mwana mwiza asaba twabaho umugabo mwiza umuhindura umwana ati. Ariko ubwo impamvu muvuga ngo umugabo wanjye ni umwana mwiza, buriya yanze mucuranwa ibiryo, niyo mpamvu ari umwana uhora ucuranwa n'abandi bana. Yenge bahungu, yenge bahungu, igira shande wa wundi ushobora guhamagara imbwa z'abagabo akari ubanza imbere, wa wundi nyine ufite ubugabo buruta ubw'abana, ni umugabo urwana n'umugore bapfa ibiryo. Babivuze baho. Nubona ugeze aho ugiye gukubita umugore mupfuye ibiryo, uzamenye ko ugeze ku buce. Yewe, ndi nkawe nahita nkugira inama yo kumenya ibyo gukora, ibyo umwami w'Uburundi yavuze. Umwami w'Uburundi yaravuze ngo aho kuba imbwa yaba imva. Nubona ugiye kurwana n'umugore mupfuye ibijumba cyangwa ibishyimbo, shaka uzamenye ko urangiye. Uwo mugore udasenga ngo apfuke amasengero urugo rwe ni mubi pe, ni mubi, ni kabutini. Ugenda upfuka musengera urugo rwawe, nta gihombo uzahura nacyo, sibyo? Amavi yawe nashaka azamere nk'ay'ihene, nta kibazo, nta gihombo uzavanamo. Ariko ntuzasaba umugabo gupfukama ngo asengere urugo, kuko umugabo w'umukirisitu ntabaho, biterwa n'uko yaramutse. Ubukirisitu bw'umugabo buterwa n'uko yaramutse. Mbese yaba adasinziriye, ubwonko bucumbeka, ukabyuka umujyana mu rusengero, cyangwa arabyuka ajya gushaka ibikemura cya kibazo yahuye nacyo. Icyo rero cya mbere, ugende musengero, sibyo? Cya kabiri, Bibiliya itegeka umugore gukorera icyo umugabo kugira gute? Kumugandukira ntabwo ari Ikinyarwanda, kumwubaha. Njyewe Nshimiyimana Yoweri, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Muhawenimana Esther mbere umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Muhawenimana Esiteri, maze kumva icyo amategeko ategeka abashakanywe, nemeye ko Nemeye nta gahato. Nemeye nta gahato ko wowe Nshimiyimana Joel mbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ururabo rwe ubundi ufata. Muzajya mubaha amashyi, mubahe n'impundu kugeza igihe azamurekure. Yewe Kabarisa Arsene, umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Tumba, maze kumva amasezerano ya Nshimiyimana Yoweri n'Imbabazi Delphine, Dushimimana Maurice na Mukanshuti Delphine, Ndayiragije Jean Paul na Nihimba Dukunda Rosine, Uwayezu Valens n'Uwimana Joseline, Iraguha Emmanuel na Mukandayisenga Marie Grace, Nshimiyimana Eri na Niyobuhungiro Jacqueline, Kurawige Jean Pierre na Dushimimana Marie Noella, Hanintwari Jean de Dieu na Ingabire Clementine, bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu Nshimiyimana Yoweri na Muhawenimana Esther, Rukundo Edizo n'Imbabazi Delphine, Dushimimana Maurice na Mukanshuti Delphine, Ndayiragije Jean Paul na Nihimbazwe Francine, Hategekimana na Iradukunda Rosine, Uwayezu Valens n'Uwimana Joseline, Iraguha Emmanuel na Mukandayisenga Marie Grace, Nshimiyimana Eri na Niyobuhungiro Jacqueline, Kurawige Jean Pierre na Dushimimana Marie Noella, ko amategeko abiteganya. Mwicare gato dusoze. Nyuma kuri ya gahunda nimumara kwifotoza cyangwa imbere yabo. Esperanza, ¿dónde vas? Ocultando tu mirada de tristeza abandonada en la soledad. Esperanza, créeme, yo no quise hacerte mal. Te suplico me comprendas si te defraudé. Esperanza, te aseguro que sin ti hoy nada tengo, que serás por siempre el ángel de mis sueños. Aquí estoy, ya me ves, suplicándote perdón. Y si en verdad te fallé, no fue esa mi intención. Cúlpame y entiérrame en el pecho tu dolor, pero no te vayas nunca. No me ignores, por favor. Es difícil descubrir el vacío en tu mirada, donde ardía aquel incendio sobrenatural, escondida en un rincón, con el mundo del revés, y que todo sea culpa de mi estupidez. Aquí estoy, ya me ves, suplicándote perdón. Si en verdad te fallé, no fue esa mi intención. Cúlpame y entiérrame en el pecho tu dolor, pero no te vayas nunca. No me dejes, por favor. Aquí estoy, ya me ves, suplicándote perdón. Si en verdad te fallé, no fue esa mi intención. Cúlpame y entiérrame en el pecho tu dolor, pero no te vayas nunca. No me dejes, por favor. Ntimuzigere mwiheba, mufite Imana w'umujyanama mu gihe gikwiriye. N'iki yavuze yuko wowe uzasigaza nayo ukihitira umufasha ugukwiriye. Mubana akaramata, oh mubana akaramata. Uwiteka Imana ihoraho yabahaye umugisha, kuko muhesheje umuryango icyubahiro, icyubahiro. Mugire ubukwe bwiza. Urugo n'amatungo ubihabwa n'ababyeyi, ariko umugore.